buya ntihari ku muhanda ntibyari Byari birangiye byarangiye. si uko nagize amahirwe tukajya tubona ibyumba by'amasengesho ntibuke ukuntu twararaga mu butayu atari urukundo rwo gusenga ahubwo ari ukubura ari ukubura aho tujya wenda abagabo benshi bashobora kuba badateye nkanjye niba hari ikintu kivuna ni uguhahira abana wagera ugasanga basinziriye batariye kandi basinzirijwe n'inzara nagiraga amarira adasanzwe nkabwira umugore nkavuga nti ibi nzanye muri eranja mu biteka mu gitondo abana bazabirya njye ubwo ndaza kwiyeranja nyine ngeze mu kazi ahubwo nakodeshaga inzu yabagamo umusaza udafite abana n'umugore nakodeshaga icyumba tugahurira muri salo intebe ari iz'ibikoresho byose ari ibye noneho ariko nacunze yaryamye nkura imisego mu ntebe niyo nashashe twaryamyeho 5,000 wampaye numvishe najya mu mwuka kuko iriya note nari imaze amezi menshi uyikumbuye nyikumbuye nibaza uburyo imeze noneho uyimpaye umbwiye ngo ni inote yo gutura ndavuga ni Imana ngayiturira ibifaranga bingana gutya 5,000 byose uzi inzara yaturiye kandi ikaturya twasengeye abantu bamenye ibiryo byari biteye ubwoba ntuzawe hari mwaraduhemukiye pe ariko muzi si ngombwa ngo umuntu agusabe si ngombwa ngo ubone yahwereye si ngombwa ngo mubone yahwereye ibi ngibi mwirirwa muvuga ngo yangujije amafaranga ntiyayansubiza agusabira iki agera ku rwego akuguriza wowe wamufashije mbere y'uko yanduranya yasaba atazabona aho ayakura yayatanze koko mwafashije abantu koko ijwi ry'umukanguzi. Yesu ashimwe inshuti z'umusaraba. Amen. Mugira amahoro ya Kristo Yesu. Nibyo byishimo kubana natwe mu biganiro byose bitambuka ku ijwi ry'umukanguzi. Kuri twe ni umugisha ariko kandi namwe ni umugisha. Ijwi ry'umukanguzi turunguka tukamenya ni iki Imana ishaka, ni iki Imana iri kuvuga. Umuntu w'Imana akwiye kwitwara ate nyuma y'uru rugendo tuzahembwa iki cyakora ingorane zo zirahari. Tubahaye ikaze ku ijwi ni Marcel. Kuri kamera ni Jeanne Kwizera. Imbere yacu turahabona mwene data Aniseti. Aniseti turakwakira mu izina rya Yesu. Murakoze cyane. Imana ibahe umugisha. Umuntu tubonanye ari ubwa mbere cyangwa umbonye ari ubwa mbere nitwa Aniseti niyo mugabo. Yego. Umukristo. Ni nayo mpamvu twicaye hano hanyuma duhamagariwe gukora umurimo w'ivugabutumwa mu buryo bwo kubwiriza dukoresheje ibyanditswe byera cyangwa ihishurirwa Imana iduhaye. Imana ishimwe. Amen. Reka tubwire mwene data dukurikiranye ari ubwa mbere ku ijwi ry'umukanguzi. Niba unyuzwe n'ibiganiro bitambuka ku ijwi ry'umukanguzi, reka dusabe ukore subscribe ariko kandi niba waryohewe abantu baryoherwa mu ijambo ry'Imana. Yego. Reka tugusabe ukore share ubisangiza abandi niko gukora umurimo w'Imana. Amen. Mwese tubahaye ikaze. Reka tugusabe tujye imbere y'Imana dusenge. Mana data twese uri mu ijuru turagushimiye. Iyo tuvuze ngo uri data turyoherwa no kuba twabisubiramo tukavuga ngo uri data kuko ijambo ryarambwiye ngo nturagakorwa n'isoni zo kuba Imana yacu. Amen. Izina ryawe nirishimwe. Uduhamagare muri Kristo Yesu tugira abazima abo witeguye kera ukaturemera imirimo myiza muri Kristo Yesu. Imana ishimwe. Haleluya. Jambo ryawe riratubwira ngo turabo waremye uturemeye imirimo myiza muri Kristo Yesu. Haleluya. Amen. Hariko Mana kuturemera imirimo myiza muri Kristo Yesu. Nyamara hari amaso atureba akabona tudakwiriye ibyo ariko wowe waturemeye imirimo myiza. Izina ryawe nirihimbazwe. Yego. Hari abatugenera ibindi, hari abatudeforma uko babishaka ariko nejejwe nuko waturemeye imirimo myiza. Imana ishimwe. Waturemeye imirimo myiza kandi igitangaje ibyo twaremewe uzagaruka ubiduhere n'amakamba. Turasenze kugira ngo uwaguye abyutswe n'Imana kandi ubabaye anezezwe n'Imana, wacogoye ahabwa imbaraga n'Imana kugera ku munsi wo guhamagarwa kw'abizera. Dusenze twizeye kandi dusabira abarwayi gukira, twatura umugisha ku muntu uwo ari we wese ufite icyuho giturutse ku byo yibwiraga nahure n'amasezerano y'Imana kugira ngo ibyo yatekerezaga imigambi y'Imana imusohorereho. Amen. Turagushimiye. Bana natwe ku bwa Kristo none n'iteka ryose. Amen. Duhabwe umugisha n'Imana. Amen. Umuririmbyi yuzuye umwuka yaravuze ngo umunsi mwiza nibuka ni umunsi nakwemereyeho. Amen. Imana ishimwe. Niwo munsi mwiza. Imana ishimwe. Habaho iminsi ariko habaho umunsi mwiza nibuka
n'uwo nakwemereyeho warangije kundokora nduwawe nawe uruwanjye. Imana yarabirangije. Imana ishimwe. Amen. Amen. Ese Anise, karame, hari igihe mujya mwibuka itangira ryanyu ry'urugendo rw'ivugabutumwa? ego ntabwo njya mbyibagirwa kuko intego y'urugendo natangiranye n'iy'ikindimo. Yego. Iyo umuntu agifite intego y'urugendo ntabwo aba kure y'intego ye. Ego umuntu ahora abyibuka. Nibuka umunsi wo gukizwa, ndawibuka. Nibuka umunsi wo kugera mu cyumba cy'amasengesho. Byose ndabyibuka. Murabyibuka. Hari akantu ntakubwiye, dushobora kuba tumeze nk'aho twabifatiye hagati, ariko urugendo rwanjye rwo guhamagarwa n'Imana, reka mvuge ngo nta ruhare nabigizemo, kandi koko ntarwo pe. Nari ntaramenya, reka mvuge ngo njye ntabwo byageze bingora cyane. Hari umuntu ushaka Imana rimwe na rimwe bikamutera inyota yo kuyishaka, ariko njyewe yahise imfata. Uburyo yahise imfata, reka mbivuge muri ubu buryo. Njyewe muri 2007 nibwo nari ndangije kwiga. Yego. Icyo gihe rero nari nkiri umwana. Nimvuga 2007 kurangiza kwiga ni primaire. Nibwo nari ndangije primaire icyo gihe ndabyibuka. Hanyuma mpita ntangirana n'ibintu by'ubucuruzi. Ariko muri icyo gihe reka mvuge ngo njye natekereje harya wahise ucuruza, wahise uza mu Ruhango? Navuye mu Ruhango kuko namaze amezi agera muri 4 akazi ko mu rugo. Hanyuma nza gutaha njya mu rugo. Udufaranga nari nsaguye twari dukeya, ariko nitwo natangiranye natwo. Ntabwo nabimazemo igihe kinini. Ndabyibuka aho nacururizaga, hafi aho ngaho hari icyumba cy'amasengesho cyari gitangijwe n'umwana witwa Moise. Kari akana ko mu Bugarama kari gato. Mu myaka ndakeka ntabwo yari irenze imyaka 14. Moise ntabwo yari irenze. Ndabyibuka rero yansanze aho nari ndi gucururiza, arambwira ngo waretse uyu munsi tukaza kujyana gusenga. Abimbwiye numva nyine ntabwo bimfasheho, numva kuko nta wundi muntu warigeze umbwira iryo jambo, ariko ngenda nyine mu buryo bwo kwikenera. Ndagenda tugeze mu cyumba cy'amasengesho, ndabyibuka yasengeye umwana w'umukobwa twari turi kumwe, aramusengera pe. Nibwo nabonye umuntu yuzura umwuka bwa mbere. Yamurambitseho ibiganza aramusengera. Ubwo uribuka ko ibyo nanjye nibwo ndi kubyumva bwa mbere, ko ni mbere y'uko njyewe nza. Noneho ndibaza nibwo yamusengeye. Ubwo ninde? Yitwaga Godansi. Nibwo yasengeye Godansi. Yasengeye Godansi. Aramusengera amurambikaho ibiganza. Ibintu nabonye n'ubwa mbere nari mbibonye. Yafashwe n'ibintu. Yafashwe n'ibintu. Nyine umuntu utabizi. Yafashwe n'imbaraga. Umuntu utabizi navuga ngo abirebye bwa mbere yabona bimeze nk'ibisazi. Kuko yarafashwe, mbona atangiye kuvugishwa, avuga n'ibindi bintu by'indimi ntazi, nayo ntarasobanukirwa ibyo ari byo. Bwari bwo bwa mbere, kandi kuko we wari utaragera naho basenga. Yego, nayo ntaragera aho basenga. Arangije rero arambwira ngo uwo mukobwa yatangiye guhanura, atangira kuvuga ibintu, numva atangiye gusengera abantu. Mbega mbona ni umuntu wahindutse. Yego. Mbona yahindutse, atari undi nari sanzwe nzi, kuko twarakuranye twese dukorana muri quartier, ariko mbona abaye undi wundi. Arambwira uti rero uyu munsi ndashaka kugusengera kugira ngo wakire imbaraga z'Imana, uwo mukozi w'Imana. Ndamubaza ibyo bintu birashoboka? Arambwira ngo birashoboka. Ndibuka yandamitseho ibiganza, yansengeye guhera saa 4. Njyewe za mu gitondo. Oya, za nijoro. Umwuka ntiyamfata. Wari ingiga mbisi. Umwuka ntabwo yageze afata. Saa 4 kugera? Yatangiye saa 4 kugera saa 5. Arasenga, wapi. Arambwira uti rero Imana iragushaka, ariko hari ibyo ukwiye guca. Ndibuka ajya kunsengera ntabwo nari noroshye muri za kamere. Hamwe n'ubuntu nyine bwinshi, sinzi uburyo nabivuga. Ntabwo navuga ngo nari narakoze ibyaha, kuko nari ntarakora ibyaha biremereye. Cyakora gutukanaga naratukanaga, nkanakorakora. Ariko arabwira no kugira gute? Ni ugufata ibitari ibyawe. Ubikoze mu kirokore. Bimwe bavuga ngo Imana ibabarire gufata icyo ndahawe, kandi usanga yariyibye, yarateruye. Ariko ngira n'agasuzuguro ntumvira ababyeyi. Hari uwigeze avuga ngo yacyuye ihene ataragiye.
tukagira ngo yayicyuye ayohereza kwa nyirayo. kumbe yarayicuraga we yijyaniraga. Yarayibye ngo nyine ngo Imana inyeze ngo nacyuye ihene ntayiragiye. None nawe rero ngo warakorakoraga. Byaje kuba urugendo rurerure, ariko kuri finali icyo nasabwaga yarakimbwiye, yambwiye ko nkwiye kwatura. Nkagenda nkasaba n'ababyeyi imbabazi. Ibyo byose naragenda bikora, ndabyibuka maze kubikora numvishije umutima wanjye ukeye. Yaransengeye amaze kunsengera, reka nkubwire ngo ndabyibuka, nafashwe n'ibintu nanjye ubwanjye ntazi. Nafashwe n'ibintu numva ntazi, nkajya numva ni ibintu biri kungurukana, mbega ntabwo nzi ibyo ari byo. Ariko nibwo natangiye kumva izindi mbaraga zingezemo, arangije arambwira ngo ubabaye umukozi w'Imana, kuko ndabyibuka nibwo natangiye gukorana n'Imana, nsengera abarwayi bagakira. Rimwe na rimwe, yego, wari ufite imbaraga z'Imana urondora. Yego. Sengera ubundi nkuzi mu mpano 3: kurondora, yego, no gusengera abarwayi cyane cyane, no gusengera abarwayi. Ariko noneho hari indi yari ityaye yo gutegura ibirozi. Yego. Ndibuka ukuntu mwigeze mwacukura kwa Bibi, inzu yose tuyirambika hasi. Yesuwe, nkibaza izi mbaraga ziri mu ntoki ziri noneho njyewe ngahagarara nkumva ikintu muri kujya gucukura. Kiriya gihe niba navuga ngo byari bigezweho, abantu bararogaga batega ibihembe bacukura batega ibintu, usanga mu maparafo cyane ko ari na karitsiye itari nziza. Mana ihoraho, Mana ishimwe ko ziriya mbaraga, biriya bintu biriya bintu byo gutega abantu ikomereza. Ni urugendo rurerure, ariko bukeye bwaho rero nibwo twaje kubonana. Bukeye bwaho twaje kubonana, ko njyewe ndibuka ko dushobora kuba twarahuye bukeye Noheli yarayibaye. Yego. Kuri 26 yego, z'ukwa 12 2008. 2008. Noneho narabikubwiye mbona umeze nkaho uri gutinda kubyumva. Umwuka akajya ambwira ati muterura umwirukankane, kandi numvaga ndi bugushobore. Ntabwo wari kubinyira. Nari bugushobore, ni ukuri nari bugushobore. Umwuka yarambwira ni terura umwirukankane. Arega Marise, hari ikintu abantu badukurikiye ntabwo ari ukugira ngo mbasetse. Wenda reka mbwire Jene Kwizera undi hafi. Jene, uyu mugabo yarakubaganaga mu ishuri, yarakubaganaga. Njya mbibabwira mukagira n'urwenya, yapfuye inshuro 3 ari gukubagana agahanuka agapfa cyane rwose. Noneho ari n'igihe yazutse ambulance ije kumutwara. Noneho ubukubaganye yagiraga nari imuzi na kamera. Noneho aza icyo gihe aza yahindutse, cyo ko rubona unakeye, yahindutse. Nari mfite ibyishimo bidasanzwe. Ntugire ngo nubwo tumeze nk'aho twakuriye hamwe ariko ntitwaherukanaga. Njyewe sinabaga hafi, nawe deja ntiyaramperutse. Noneho mbona umuntu araje, erega ntago twahuriye, burya twahuye niba twari turi kumanuka tugiye muri kariyeri. Yego, niho twahuriye. Noneho turazamukana. Twazamutse ngenda ngutera, ko nari kumwe na Ezekiel. Yego, ngenda nkuganiriza kugira ngo utarambirwa. Ntago ndibuze kuhatinda, waje kuhagera, kandi ibyo nakubwiye waje gusanga ari ukuri. Nari mfite ubwoba bw'ukuntu mu ndondora, narwanye n'umutima. Ndahagera ngo danse, ko nari mfite sister wanjye wiganaga na mukuru we, bigaga ku kigo kimwe. Noneho hari igihe twe tutajyagayo akatuzanira amaretre babaga banditse, kumwe abanyeshuri baba bafite utuntu bashaka cyangwa bashaka gusuhuza. Biriya bintu byari bigezweho by'amabaruwa, cyane ko nta n'amatelefone abantu benshi bari bafite. Noneho twahuraga kenshi. Yego. Ariko noneho sinavuga ngo nari muzi nk'umuntu wuzuye umwuka wera, ko urabizi icyo gihe musengerwa, Mose n'umwana wari ufite imbaraga z'Imana nk'izari muri Pawulo. Yego. Ntabwo tubivuga ari urugero dutanga. Ni umuntu wakubwiraga ngo ihana ibyaha ngo usengere wuzure umwuka wera, kandi koko akakurambikaho ibiganza ukuzura umwuka, kandi yari uruhinja kuri twe. Ntitwareshyaga n'imyaka ntiyanganaga, twaramurutaga mu by'ukuri. Yego. Gafite umwuka w'Imana, ko kimwe mu bintu njyewe namwigiyeho, yatwigishije gusaba imbabazi abo twahemukiye. Yego, dusaba imbabazi. Rero nza urumva twabonanaga kenshi, nawe
ariko utari gusenga ko njyewe nkigaruka iburengerazuba najyaga nkunda kuza aho mwakuraga amabuye mbere y'uko ujya gucuruza. yego. nkicara ndeba uko mupakira imodokari, ndeba meze nk'umuntu utamporeza ndafite aho kujya. ariko hakaba inzira ijya ku butayu, yego, ku butayu bw'amazi, ku butayu bw'amazi aho abantu basengeraga. rero ngarutse ku cyo nari ndi kuvuga, umbwiye ngo tugende nakubonaga mu yindi dimansiyo, mu kindi kirere nari nahindutse rwose. ahantu uyu muntu uri gushaka kunjyana, uranjyana he? Nibwo nabwiye Ezekiya ngo tujyane, arambwira ngo tugende. Ezekiya yarahageze bamubwiye ngo ihane, arabyanga. ngo danse nicyo nari ngiye kuvuga, yari mu mbaraga z'umwuka. hari uwitwa Micheline, sibyo? yego. abavuye mu rushyi orojinari, arutwika Ezekiya. Ezekiya arangije avuga ngo niba ari ukumusenga nditahiye. kandi koko yarasohotse aranataha. ariko noneho ngewe ngira ubwoba bubabwira ngo ndatashye, ngira n'ubwoba buhaguma. mbwira Imana nimfasha ntihagire umuntu mbonaho icyaha, nta n'icyo nari narakoze wa bene, nta n'ikidasanzwe. ndibomba rikambwira Imana nti ndengera. noneho nazamuye umutima, ntangira kwibaza Mariseli yeretswe ate, Bizimana na bwa bukubaganyi yeretswe ate. nkiri kubitekereza uburambwe ngo nawe Imana yabiguha. noneho ndikanga navuga ni n'ibyo ndi gutekereza bari kubimenya. ngitekereza gutyo ngo danse barambwiye ngo nta kintu Imana igihishwa. avuga nti ndapfuye, izo mbaraga sinzimenyereye, ibyo bintu sinabari. ngiye kumva numva Danieli, ariko hahose hakurujosho dumufumbi wawe. Mana, ntabwo nzibagirwa gusengera ababene data twahamagaranwe, barangije basubira inyuma. Mwami, ukuboko kwiza k'Uwiteka kubafate, kuko nubwo twahamagawe abantu batemera ko ari agakiza, babona ari iby'ubwana, babona ari ibindi, ariko twebwe aho turi igihamya ko burya wari umuhamagaro. Mana, ngutumye kuri Daniyeli, ngutumye kuri Piyeri, aho bari ubagirire neza. Moyize umufatisha ukuboko kwawe Mwana. aba bashiki bacu waduhereye mu gakiza, ubafatisha ukuboko kwawe Mwana. Imana ishimwe. tuvubira imvura umugisha wawe, hahoze hakurujosho dumuvumbi wawe. Imana ishimwe. Imana ishimwe. Ni amateka maremare, aho ngaho tuba dutarutse byinshi, ariko ndibuka Imana imaze kumpamagara, intego ni imwe, yarambwiye ngo haguruka unkorere kuko nzakubeshaho muri uyu murimo. ndabyibuka. Reka mvuge ngo twaje kubana igihe gito y'Urusizi 2011 arazamuka uzi Kigali, haje gucamo imyaka itari mike tutarabonana, ariko umurimo w'Imana narawukomeje, ariko ngashaka no gukora n'iby'isi. nimvuga iby'isi ni imirimo itubeshaho, ariko reka mvuge ngo ibyo byose nta nyungu n'imwe negeze mbonamo. naryaga kuko nasenze, nkambara kuko nasenze, abana banjye bize kubera ko nasenze, mbega ubuzima bwanjye bwose nagiye mbubona kubera ko nasenze. bidatinze rero naje kugusura i Kigali muri 2011, ariko mbonye ubuzima ubayemo 2011 oya ntabwo ari 2011, waje muri 2012 mu kwezi kwa gatanu. Yego. ndabyibuka mbonye ubuzima nari ngusanzemo, mbona n'ubundi ntaho wahungiye. icyo gihe nabaga ahantu rwa Butare, hariya hantu burya nahabaye igihe kinini, mu buzima bugoye bwakaye. reka mbivuge muri ubu buryo abantu babyumve. Imana dusenga ni Imana ihindura amateka. Amen. ni Imana dusenga ikavuga ariko kandi igakora.
ndabyibuka ubwo buzima mbukubonyemo njye nahise nisubirira Cyangugu ngo siga i Kigali ndagenda haciyemo imyaka wagiye utanansezeye nagiye ntanagusezeye nagusabye ko tujyana no gusenga urambwira ati sinshobora kujya uko mwumva Marcel avuga ni umukristo mwiza ariko yari umunyedini yari umunyedini mubwiye kujya mu rundi rusengero arambwira ngo nta rusengero nakandagiramo rutari urwa ADPR. yego niko nari imeze ariko kandi umwuka w'Imana ajya duhereza kumenya tukanahishurirwa. Hari igihe twibwira ko iby'iwacu ari byo byiza ariko nyamara byashoboka ko n'iby'iw'abandi byaba byiza kurushaho. Yego naje kugenda hacamo imyaka itari mikeya. Ku icyo gihe twari kumwe 2012 nza kwimariya 2014 twongeye kubonana nawe muri 2019 je pense 2019 biri gushyira 2020 ariko ni 2019 mu kwezi hagati ndabyibuka ni nko mu kwa gatanu nibwo twongeye kubonana ariko tubonana ndabyibuka wajyaga uva i Kigali ukaza kwigisha ibiterane mu Burengerazuba nibwo buryo najyaga ngenda nkubona ariko akenshi nakundaga kumva ku maradiyo nakundaga kumva ku maradiyo ndambwira nk'umuntu mwasenganye giye kumva wumva ari kuri radiyo uretse no kubyumva hari abantu b'Icyangugu bazaga bazi i Kigali akenshi bakakubona mu nsengero urimo kuvuga ubutumwa bwiza bakambwira ngo hari radiyo akunda gukoreraho ibiganiro ntabwo nibuka ari iyihe. Icyo gihe twavugiraga ku nkoramutima no kuri radiyo Umucyo twari tutarajya kuri radiyo ya ADPR. Hanyuma ibiganiro ngenda mbyumva bagafata amarikodi bakanyoherereza noneho nibuka ubuzima nagusizemo nibuka n'aho Imana ikugejeje mpita mbyibazaho ndavuga nti uyu ni wa muntu umeze gutya muri ubu buzima bumeze uku nguku nyine nkajya numva. Icyo gihe unsanga rwa Butare twakundanaga n'umukobwa hari umukobwa twakundanaga niwe wampaye ishuka niyorosaga ampa n'amasahani niba ari n'amasafuriya nkangahe noneho iyo shuka nayiyorosaga ntagira matera. Umumama wari umudiyakoni ku rusengero aho nasengeraga twamwitaga mama Bebeto. Mama Bebeto niwe wampaye akamatera yari yarakuye muri beriso y'umuhungu we nyine Bebe. Noneho ako kamatera nakaryamagaho kagahita karangirira hano amaguru nkarambiriza hasi ariko nkiyorosa ishuka nkiyorosa kagashuka bari bampaye. None umunsi uza kunsura burya rero we waryamye ahantu heza kubera ko nafashe imisego yo mu ntebe muri make wari ubashye umushyitsi ariko nafashe imisego yo mu ntebe. Abantu babyumva ntabwo ari uko nari mfite intebe ahubwo nakodeshaga inzu yabagamo umusaza udafite abana n'umugore nakodeshaga icyumba tugahurira muri sari intebe ari iz'ibikoresho byose ari ibye. Noneho ariko nacunze yaryamye nkura imisego mu ntebe niyo nashashe twaryamyeho mbona turyamye nuko wakiriye umushyitsi. Urumva ntangiye kukumva gutyo nkajya nibaza uyu ni wa muvandimwe nasize muri bwa buzima ariko reka nkubwire nyine numvaga ari igitangaza kuvugira kuri radiyo ariko cyari nacyo numvaga ari igitangaza numva ni urwego rushimishije. Hanyuma abantu bakajya bambwira ngo umva wa muvandimwe mwatangiranye gusenga uturamwibuka ngo yego ndamwibuka ngo ari inshuti yawe yego urabona urwego Imana imugejejeho nkavuga ni rwiza Imana rero bivuze mu by'ukuri umurimo w'Imana urawukora pe. Ndabyibuka niba waraje cyangwa muri covid sinibuka ariko niba covid yari yaratangiye ntabwo nibuka ari ryari ubwo nari nagiye mu mirimo yanjye bisanzwe madamu wanjye arambwira ngo wa muntu wawe w'inshuti yawe i Kigali yaje kugusura. Iki gihe nta telefone nari mfite usiga nimero kuko umugore nawe ufite telefone umusigira nimero yawe uramubwira ngo umugabo we nataha umubwira mpamagare. Naraguhamagaye ndabyibuka hari kuwa gatandatu ngusangaho aho wari waraye kuko waranyoboye ndahagusanga mpagusanze mbona wabaye ikintu kigabo giteye ubwoba ndavuga nti Uwiteka agira neza. Ndebye ukuntu wambaye ndebye ikote wambaye ndebye karuvati wambaye ndebye inkweto wambaye mpita nsubiza inyuma ibitekerezo nibuka amakote twajyaga twambara 2005 y'ibihumbi 2005 ariko Imana ni igitangaza Uwiteka arakwakije nayo twabaga twaguze muri tera hejuru tekereza nyine kwambara amakote ya 2005 nkubonye mbona ikote ry'ibihumbi 100 wambaye ndavuga ni Imana igira neza. Hanyuma reka nihute twaganiriye byinshi icyo gihe wambajije ubuzima mbayemo uburyo bumeze kandi koko bwari bubi pe bwari ubuzima bubi bitewe no kwicira inzira. Reka mbivuge muri ubu buryo
ni mu buryo njye nari nariciriye inzira yego hari igihe wicira inzira kubw'amahitamo yanjye muri bya biganiro twagiye dukora Yego. amahitamo yawe ashobora kukubera meza cyangwa akakubera mabi Yego. njyewe rero ntabwo ntinya kubivuga nari narahisemo nabi Kabisa. kuko imana rero iramubwiye ngo ukora ibi ariko njyewe ndavuga nti bajya bavuga ko abarokore turi abanebwe nicara umuryango wanjye ushobora kuzabaho nabi ntekereza nk'umuntu ariko si cyo imana yashakaga ndabyibuka twagiranye ibiganiro ahantu wari waraye turaganira umbaza uburyo bimeze ubona usuye umusirimu muri hoteli noneho ndabyibuka bucya ari ku cyumweru rero bucya ari ku cyumweru urambwira ngo uve mu rugo wambaye duhita tujya no gusenga naje nambaye umereza inoti ya 5 urambwira ngo nyiture inoti ya 5 si ukubeshya mwa bantu b'Imana mwe turi imbere yanyu n'imbere y'Imana kwiberanya n'icyaha 5,000 wampaye numvishe najya mu mwuka kuko iriya note nari imaze amezi menshi uyikumbuye nyikumbuye nibaza uburyo imeze noneho yimpaye umbwiye ngo ni inote yo gutura ndavuga nti Imana ngayiturira ibifaranga bingana gutya 5,000 byose nakoze umubare havuyemo icya 10 havamo ituro ry'ishimwe havamo ituro ryo gufasha abakene n'abatishoboye no kwakira abashyitsi muri bya 5 ndabyibuka umugore namusaguriye 3,000 ubwo watuye 2 nayo ni menshi ntabwo yari yoroshye urumva nangubiyemo byose nkubiramo icya 10 ituro ry'ishimwe gufasha abashyitsi ibintu nk'ibyo ngibyo ndabyibuka hanyuma tuvuye gusenga wanganirije uburyo rero nakwimuka ariko muri iyo minsi kazi Kigali muri iyo minsi kuko Imana yari yarambwiye icyo gihe harya uwo munsi wakoreraga nakoreraga ku Rusizi nari umukarani nikorera imizigo ariko abakarani babona amafaranga icyo gihe urwego nari ngezweho nari nahembwaga ibiceri bya Turuwasa ku munsi ibiceri bya 300 wavuye ku Kadashya navuye ku Kadashya ukajya nkamanuka ku Rusizi habaye hagashya hari igihe bamembaga nk'icyatanu ariko nawe bakamemba habaye nko mu masaha 4 za nijoro nkeneye gutega nkeneye kwishyura inzu nkeneye kwishyurira umwana ishuri urumva bwa buri ubuzima butoroshye ngahitamo kwigendera n'amaguru nkagera mu rugo mu masaha 5 n'igice nkagera mu rugo ngasanga baryamye kandi ucyuye ihaho ngasanga abana baryamye ihaho rya Turuwasa ryo ryabaga rivuye no gukusanya n'ubudeni budashira reka mbabwire mwa abantu b'Imana mwe turi kumwe niba hari ikintu kivuna wenda abagabo benshi bashobora kuba badateye nkanjye niba hari ikintu kivuna ni uguhahira abana wagera ugasanga basinziriye batariye kandi basinzirijwe n'inzara nagiraga amarira adasanzwe nkabwira umugore nkamubwira nti ibi nzanye muri yeranja mu biteka mu gitondo abana bazabirya njye ubwo ndaza kwiyeranja nyine ngeze mu kazi ngira ngo uburyo wansanze meze urabyibuka uburyo nari meze nari narananutse narashizemo kandi aho hantu namereye gutya Imana yari yarahamereye icyubahiro ndibuka najyaga mpatambuka abantu bandeba nyine bagaseka batandeba kuko ndabyibuka hari umuntu umwe mu muryango wanjye yansanze mu kazi aho nakoraga kandi yari afite ubushobozi aho kugira ngo andamire arebye uburyo meze yikingirana mu modoka araseka nyine mbona ko ari kunseka ariko uburyo nari mbayeho nari naramaze kwiyakira mu buzima nari ndimo hari ibintu bikubaho ukabyakira uko bimeze ndabyibuka rero twaraganiriye unyumvisha uburyo nkwiye kwimukira i Kigali ariko ndabyibuka Imana yari imaze iminsi imbwira ngo igihe kirageze noneho cyo kuva inahangaha ukimuka kuko Imana yari yabimbwiye kenshi noneho uza bihura n'umugambi w'Imana ndabyibuka narakubwiye ngo i Kigali ndahatinya ntabwo nashobora kubayo urambwira uti rero ikintu ndi bugufashe ni kimwe reka umugore tumusigira amafaranga azabakoresha ubanza uzuharebe uhatembere uhamare nk'icyumweru nubona wahashobora uzazana umuryango nubona utazahashobora wisubirireyo icyo gihe wanyoreye amafaranga menshi wanyoreye amafaranga yo gusigira umuryango wanyoreye 20,000 urabiyora umaze kubiyora bihereza umugore ndamugana amafaranga yose ni ayacu ariko wari wanahashye yego umugore arambwira ati niyo wamara y'amezi ane amafaranga uzasanga nyafite amafaranga nyine umuntu ubonye 20,000 kuri Turuwasa yatahaga urumva ntabwo byari byoroshye kuko ndabyibuka umaze kumuha amafaranga nahise nica mu kazi ndavuga nti ntabwo nzongera gukorana n'abakene
Marcel ndagukunda ba ibihumbi 20 mujye kuvunika uyu ni umugisha Imana itanze. Bakajya bamagara ko utakiza mu kazi byagenze gute, ndavuga nti Uwiteka yaciye inzira. Reka Uwiteka yaraziciye. Ntabwo twatinze, twese tuzamukana i Kigali. Tugeze i Kigali ndabyiruka twahamaze icyumweru turi gutembera, ugenda unyereka ubuzima bwaho. Ariko ikintu cyabanje kunkura umutima cyane kuruta ibindi n'abakozi b'Imana nahasanze. Yego. Naje gusanga hatagira abantu babyumva ukundi, abantu baba kuri social media nibyo njye mbabwira ku ijwi ry'umukanguzi. Mwizere Kristo, twebwe mutureke. Mwizere Kristo, mutureke. Nanjye nishyiramo ko ndi umuntu nahinduka. Kuri social media mutubona uko tuba twashatse ko mutumenya. Hari abakozi b'Imana benshi bajya kuri social media bagahanura bamaze gusinda, hari ababa bararanye n'indaya, hari ibikorwa by'urukozasoni. Noneho njyewe nk'umuntu wahamagawe, nk'umuntu ufite intumbero y'ubutumwa bwiza kandi twahamagaranwe, naravuze ni Marcel nazi i Kigali ibi bintu bikamutungura bizamugusha. Ndavuga ni reka mbanze nkwereka abakozi b'Imana, ni nako nakubwiye. Narakubwiye ni reka mbanze nkwereka abo wita abakozi b'Imana wumva ku maradiyo, ubona ku mateleviziyo, ubona ku masocial media. Numenya imyitwarire yabo uzamenya ko hari umurimo w'Imana uje gukora. Niko nakubwiye. Rero natambagije Marcel ngira ngo mwereke ko warambwiye ngo i Kigali haba abakozi b'Imana benshi. Ndakubwira ngo ngwino urebe uko bameze, umenye niba hari icyo uzakorera Imana. Nibwo twagiye ahantu usanga inyuma ya kamera, ntabwo ari mu kabari, si mu gihe bari bafite kamera bagiye kubwiriza, usanga bari kunywa inzoga n'ibitutsi byinshi. Kibaza uyu muntu atukana rimwe na rimwe ukabona bameze nk'aho bagiye gufatana mu mashati, basoza bakajya kuri kamera. Ikintu cyambabaje mpageze, ikintu cyambabaje pe, ikintu cyambabaje nababajwe nuko abo najyaga nita abakozi b'Imana rimwe na rimwe iwacu bajyaga babatumira bakaza kuhabwiriza. Ariko ndebye ubuzima babayemo inaha ngaha mbona naho batandukaniye n'abandi. Mu by'ukuri ku izina n'abakozi b'Imana tubumva ku maradiyo, ku mateleviziyo bakora umurimo w'Imana. Rimwe na rimwe abo mu ntara bakabakenera bakabakoresha umurimo w'Imana, ariko njye nagiye mbibonera live, nkabona ibyo bakora, nkavuga ni burya nuko bimeze. Mbona i Kigali iteye ubwoba. Ndabyibuka twahamaze icyo gihe cyose, ariko icyo gihe cyose twahamaze Imana nabonye yarahinduye amateka, kuko uko nagusize icyo gihe naje gusanga uri umuntu utoroshye. Reka mbivuge muri ubwo buryo. Naje gusanga ntabwo wari woroshye. Reka mvuge ngo iby'Imana gusezeranyije nta nubwo uragera muri 1/2 cy'iby'Imana yavuze. Ni nka 0 n'ibice. Yego, biracyari hasi cyane. Ariko uburyo nakubonye, mbonye uburyo icyubahiro Imana yaguhaye, ndebye uburyo ubana n'abaturanyi, ndebye uburyo ubana, mbega mbona ni ibintu nyine ndavuga nti Imana yarakoze. Mbona Imana yarakoze. Ndabyibuka icyo gihe rero, igihe cyaze kujyaro ntekereza kongera gusubira i Cyangugu. Ntabwo namenye ko wankodeshereje inzu yo kubamo. Ntabwo nabimenye. Ahubwo bwaciye mu gitondo nitegura gusubira i Cyangugu, umpereza ifunguzo. Urambwira ngo nishyuye amezi 4, iyi nzu niyo uzaba mujya kuhanyereka. Urambwira ngo ugende ubitekerezaho, nubona ko ukwiye kuza kuba inahanga ukimura umuryango uzaza, wowe uzaza uhabe. Ariko nubona atari na ngombwa, si amafaranga menshi naba mpombye, wowe uzabitekerezeho. Ndagenda mbibwira umugore, ndebye kuko mbona n'ifunguzo nazimanukanye. Uba ariko icyo nacyo ni igitangaza buretse umanukana ifunguzo zivuye i Kigali, z'inzu y'i Kigali cyane rwose, uzijyana i Cyangugu. Imana ishimwe. Ariko reka nkubwire pe, ndi inshuti yawe, tubana mu buzima busanzwe, ariko reka mvuge ngo Imana ikorera izaguha ingororano. Amen. Ntabwo ubikorera inshuti zawe gusa. Imana yaraduhamagaye. Ntabwo ari inshuti zawe gusa ubikorera, ahubwo uburyo ubana n'abantu. Njyewe nibuka ijambo wavuze, hari ijambo wambwiye, waravuze ngo wowe ujya uruhuka ari uko wumva mu ikofi hasigayemo 0 nta kintu gisigayemo. Ubone nibwo uruhuka iyo wumva nta mafaranga ufite. Ariko reka nguce mu ijambo Marcel, niba ari ikintu cyiza kibaho, ubundi
amafaranga niwo muti w'ibibazo. Yego. Ikibazo gikemurwa n'amafaranga umuntu agikira ari uko yayabonye. Ubundi kubika ikintu mwene so akeneye, iyo ukibitse biba bisobanuye ko ntacyo uri kugikoresha. Ariko iyo ugitanze biba bisobanuye ko gikoze. Kuri sinjya nduhuka iyo mfite amafaranga mu ikofi mba numva nashaka nyirayo. Uba wumva kurya? Mba numva nashaka nyirayo. None se niba Imana yaradukoreye igakora ikuye mu busabusa, urabizi ko tugira iyo ntego, nubwo wenda ari njye uri kuvuga ariko nawe nyine abakuzi barakuzi. Urabizi ko tugira intego yo kubera abantu umugisha kuruta kubasabira umugisha. Ntabwo Aniseti uzi inzara yaturiye. Marise twajyaga tuva ku Kadashya tugiye kurya ibishyimbo ahantu bita Rabote muri Kongo. Ni urugendo runini, mutekereze ko taxi muri Kongo yahagenderaga amafaranga 500, sibyo? Ayo si 300 y'amanyarwanda. 300 y'amanyarwanda agukura hano Ikinyinya dutuye deja mu mujyi ntaho arenga, umujyi wa Kigali ntaho arenga 25. Noneho utekereze ko twebwe ni hano nyine, ari ni hano kandi burya kuri transport yo mu Rwanda habaho nkunganire ya leta. Noneho aho nta nkungane nyine, ni urugendo rwari rurerure. Tugakora n'urundi n'amaguru, ko imodokari yadusigaga ku isoko rya Ntuzi rya Nyawera. Yadusigaga i Nyawera tukamanuka n'amaguru tugiye kurya. Aribyo bitujyanye. Tukazavayo tukagera mu rugo ibyo twariye subwo biracyahari. Byabaga byashize. Twagira umugisha umusaza watuyoboraga muri groupe Papa Salim akatugaburira. Ubuzima tubayemo turi abantu bo kubwira umuntu ushonje ngo pfukama tugusengere. Kandi ufite uburyo. Ariko Marise uzi inzara yaturiye kandi ikaturya twasengeye abantu bamenye ibiryo. Byari biteye ubwoba. Ntuzawe mwaraduhemukiye pe. Ariko muzi kujya kumena buretse Marise. Ariko reka tubwire mama Ntuzi kujya kubimena twarasenganye, sibyo? Reka tubwire na Ntuzi ntiyitwara. Ni ukuri yagendamo n'iy'abandi, twe dutwara izacu. Ntituri kubasaba, ntituri kuganya. Ntabwo ibyo mwatwimye ntituri kubisaba none. Ubu turabyiha tukabiha n'abandi, kandi twebwe ntitubaha bimwe mwatwimye. Mwanatwimaga mwariye nabi. Twebwe ubu tubitanga dutanze ifunguro rifatika. Ariko ntuzawe ntukuri mwaraduhemukiye. Uribuka umugabo twasabye silipa, je yahembwa amezi 4 akorera 80,000 icyo gihe. Tumusaba silipa za Umoja zaguraga 700. Arazitwima. Turamwuti wowe wivunika zitugurire ko turi 3. Icyo gihe nabyiringiro yari arimo reka ko turi 3. Marise yazajya zambarage muri korari. Noneho navayo nanjye nge gufurafura utuntu runaka, rutuntu nifurafuriraga nkikoreraho utunote. Amwana wo kabyara we utwaranje utugurire silipa. Ndi imbere yanyu yatwimye nizo yarasazishije. Kandi ari umuntu twabanye mu murimo w'Imana nawe ameze nabi. No nako kazi twaragasenganye. Ndibuka ko umunsi wa mbere abona, reka mbyite ni certificate, reka tubyite gutyo, yamujyanye mu kazi. Uribuka uburyo twaserebuye tugahoberana nawe akanankubita umutwe nkavimyuna, turi kunezezwa nuko abonye akazi katuma abona ibyo kurya. Kuvuga ngo Uwiteka atangiye kutuzahura, kandi koko niko byari. Zo silipa yarazitwimye yarazijugunye. Mana Nyagasani, barokore inshuti z'umusaraba. Wimena ibiryo wasenganye n'umuntu ushonje. Si ngombwa ngo ubaze umuntu, si ngombwa ngo umuntu agusabe, si ngombwa ngo ubone yahwereye, si ngombwa ngo mubone yahwereye. Ibi ngibi mwirirwa muvuga ngo yangujije amafaranga ntiyayansubiza. Agusabira iki? Agera ku rwego akuguriza. Wowe wamufashije mbere yuko yanduranya yasaba atazabona hayakura. Yayatanze koko. Mwafashije abantu koko. Wenda mumbabarire nshobora kuba mbavangiye, ariko twari tubikuriye kuri icyo. Ufite umuceri mu nzu, umugore n'abana bari kudaha. Upfukame ngo Mana ngo ibi biryo byezu bitunganye byakozwe n'amaboko yanduye, byakorewe mu isi y'abana b'abantu, uhaze n'abandi batabibonye. Barahaga binyuze muri wireless. Ibiryo biragenda gute? Hari ni korari imwe y'abadive yaririmbye, yaravuze ngo ugasanga umuntu ari kuvuga ngo
ngo uduhereze ifunguro ridukwiriye uyu munsi, nyamara akabivuga hariya mu bubiko hari umufuka w'umuceri n'amashaza. Noneho barangije baririmba ngo iryo sengesho Imana iryakira kimwe na rya wa wundi wicara ku muhanda asabiriza abagenzi. ntabwo bishoboka. Bene da ntimumenye gukorera umugisha. Uribuka dupanga dukora iyi gurupe ya Mumporeze, uribuka ko twari tuvuye kwa muganga kugemurira abarwayi. Twavuye kugemurira abarwayi, ubu uyu munsi abarwayi bafite ababitaho, sinzi niba ari bose, ariko tuzi ko icyo gikorwa gisigaye gikorwa. Twagize umugisha, dufite ababyeyi batekerereza abantu bababaye. Noneho twavuye kugemurira abarwayi, tunyura ahantu imvura iragwa. Ntabwo twari dufite imodokari. Icyo gihe twagiye gusura umuntu urwaye muri karitsiye imwe. Noneho twugama ahantu tutarashyika, dusanga umugore n'abana 3 inzara irabishe burundu, hafi no gupfa, bamereye nabi. Papa wabo yarabataye, ise yarabataye. Noneho nyir'inzu yarababwiye ngo mwebwe nimubona uburyo muzagenda muzigendera yo kuyinyishyura ndabahariye. Abaharira idene, arababwira ngo ntimwabona yo kuyinyishyura mutarya, n'ubundi nimbirukana ntimubona ahandi mujye. Nyir'inzu arabihanganira. Noneho reba inzu itabona umunyu. Wibuke ko yaratubwiye ngo yafataga ifu y'ubugari bw'imyumbati agashyiramo umunyu akagaburira abana, akabaha igikoma kugeza ubwo umunyu ushize. Mutekereze ubwo buzima. Noneho twebwe twavuye kugemurira abari kwa muganga bashobora no kurya ku biryo by'abandi bagemuriwe. Tubona hari abantu bababaye bari hanze ariko batari kwa muganga, noneho batabona n'iby'abandi barwayi. Dukereya kujya tureba abantu bababaye gutyo, kandi tujya tubamenya kuri telefone. Ntabwo icyumweru ntigishobora gushira nta bantu 20 babuze baduhamagaye batubwira ngo ni umunsi urenze uwa 2 nta kintu turashyira mu baburaye, nta kintu barashyira mu. Abo ntituziranye kandi ntitubikora tutabagezeho. Dusura abantu tukamenya uko bameze. Reba abo bantu bababaye batyo, umenya ibiryo, kandi hari abashonje. Abantu barababaye we. Niba ari ikintu kiryana, nshuti z'umusaraba, kuba ingumba biraryana, ariko kubyara umwana akagupfira mu maso kubera inzara ni agahinda udashobora kuzibagirwa. None se uwo mugore, umugabo ntiyagarutse? Umugabo yaragarutse. Umugabo ari gucuruza, umugore ari gucuruza. Imana yabahaye umugisha. Abana bari kwiga. Ari abana tuzabishyurira paka. Njyewe navuga ngo reka ushimirwe uruhare rwawe wabigizemo. Buriya hari ikintu wakoze no kongera kunga umuryango. Ariko umugabo yari yagendeye iki? Uzi ko hari igihe tubona abana ku muhanda, umugabo agata umugore, umugore akajya kuba indaya. Umugabo atanze umugore atari uko ashimye uburaya, atari uburara, atari ingeso yavukanye, abana bakajya ku muhanda atari uko banze kubana n'ababyeyi babo, ahubwo ari ubuzima. Umugabo kuryama imbere ya si igikorwa cy'ubutwari, ariko nabwo kuba yaragarutse abishimirwe. Umugabo akoze ahantu bahemberwa ngo mu makenzeni, iminsi 15 arakoze ntahembwe, aratashya arwaye icyumweru, umugore ntafite icyo kumurwaza. Umugabo yagiye yandara ajya kuryama kwa bagenzi be, aho yakiriye arakomeza arigendera, ajya ngo gucukura amabuye Rwamagana, birangira n'ubundi nayo atayabonye. Abura icyo azana, aravuga ngo sinzagera imbere y'umugore n'ubundi nta kintu njyanye. Umugabo amera nk'inzererezi, umugore nawe ababaye atyo, abana ku muhanda. Abana bari mu ishuri, sibyo? Umugore ari kumwe n'umugabo. Kandi ibyo ntuzabibwira mwarimu ngo ntabwo ndabona uburyo bwo kwishyura. Mwarimu ntabwo bimubwira. Noneho ihita utekereza, uyu mwana wavuye mu rugo se yaragiye, nyina agiye gupfa kubera inzara, ari ku muhanda agutegeye ukuboko, ahabwa na bangaye. Kuhita ubona ari mayibobo ku muhanda, ugashaka gukubita. Eske iyo ahuye n'irondo rya nijoro ribigenza rite? Si ikibando. None se uyu mwana azakura arinde?
kandi nyamara abadafite bakwiye guhabwa n'abafite n'abafite. dukwiye gufatana twese muri inshuti uru z'umusaraba hari abantu bababaye, hari abantu bababaye, hari abantu bababaye, hari abantu bababaye. njye hari ijambo nakunze ukunda gukoresha, ni ukuri pe, ni ukuri kuzuye. aho kugira ngo nkwifurize umugisha cyane, kuki se ahubwo wowe utaba uri umugisha wanjye? kuki atari wowe mugisha wanjye? Kuki nzajya gusengera umuntu ushonje ufite amafaranga ku mufuka, ufite icyifuzo cyo kurya, nkubwire ngo pfukama ngo usengere, kandi njye nakakubereye igisubizo. icyo gisubizo ni ngombwa kujya gutabaza ngo kizamanuke kizanyura he hano, kandi wowe uri igisubizo, wowe uragifite urakibitse. mwari kuba ibisubizo by'abandi mufite mwuka byaramwe. Mande baha umugisha. Wabonye strategy tujya dukoresha rimwe na rimwe muri ya minsi ibiri yo mu cyumweru twihaye yo kwita ku bana bo ku muhanda. Ari umwana wabyutse yanyaye ku buriri, ko turabafata tukabogoshesha tukabakorera amasuku tukabaganiriza tukabatwara mu kibuga bagakina, then bamaze kuruhuka mu mutwe tukabereka ko bagomba kubana n'abandi bana, tukabaganiriza tukamenya n'ibibazo biri mu ngo iwabo, rimwe na rimwe tugasura imiryango y'abo bana. noneho uribuka umwana umwe yararyamye abyuka yinyariye arahahamuka. ahahamutse abandi bati barakwishe, pasiteri ntabwo umukira, pasiteri ntumukira, wanyaye ku buriri. dusanga icyamukuye iwabo yanyaye ku buriri, umugabo umufite umurera utari se, ubwo ni umugabo wa nyina nyine babana na nyina, ahita amubwira ngo mvira hano, tekereza. umwana abuze aho kuba, kunyara ku buriri si ibye, ngira ngo ni abana bose rwose, uretse n'abana bose Marise. ibyo bintu njyewe nabicitseho nkuze. narinze nsoza kwiga mu wa gatandatu primaire cyane, kandi sinarinze uko bigenda. nabyukaga byasoje ntarotaga ndi kwinyarira hariya ku ruhande mu gihuru, nkabyuka uburiri bwuzuye, kandi hari n'igihe niyongezaga nkanyaraho mu maseri. ni igikorwa umwana atagiramo uruhare. namwumvishije uburyo nta kibazo kidasanzwe, muganiriza ukuntu nanjye byacitse nkuza, arambwira ngo ubu nzabikira. noneho twebwe tuzi ko kuba ku muhanda aricyo kibazo afite, noneho w'ikibazo ni uko niyo yaraye ingange arahanyara. we yahise abona ko bimurangiriye, aravuga ni nta mahirwe nari mbonye ndayabuze. abantu bo kuri social media tubabwiye ngo nimudushyigikire dufashe aba bana, barashaka ngo twaporodinga amafoto y'aba bana. uyu mwana naba ameye yari mayibobo, kandi bijya bishoboka cyane. Imana ihindura amateka y'ubuzima. none se Marise, so wanyu yaje kugukurahe? yamwe mwaje ni ku muhanda yankuye, wagiye gutoragura. natangiye gutoragura ibishyimbo n'indagara. icyo gihe twebwe Kamembe twabitaga ibirogota, kubera kurogota ni ugutoragura indagara nyine, sibyo? none se iyo ataza, uyu munsi iyo biza kuba byaragiye kuri social ubu uri hehe? ni agahinda gakomeye. none se njyewe maze kwakira agakiza, mbura aho kuba, byari kugenda bite? buya ntihari ku muhanda, ntibyari birangiye. si uko nagize amahirwe tukajya tubona ibyumba by'amasengesho. ntibuke ukuntu twararaga mu butayu, atari urukundo rwo gusenga, ahubwo ari ukubura aho tujya. hari abana bari ku mihanda, hari abantu bari mu bibazo, sinzi niba tutadeviye, ariko wenda ibyo nabyo byari ngombwa. bahuye n'ibyo bibazo atari bo biturutseho, bakisanga muri ibyo bibazo. bazatabarwa n'abandi, bazatabarwa n'abantu babanje. first of all, mbere yo kwereka umwana ko umuhanda ariho ari ikibazo, mbere yo kwereka uwo muntu ko ari ikibazo, banza umuha amarangamutima ya kimuntu. kuko kumuhabura ngo mujye mu rugo ntabwo ari we wa mbere ubimubwiye, kumukubita si we wa mbere ubyizi, arabimenyereye, sibyo? ni ibintu asanzwe amenyereye. icyo atamenyereye ni umutima mwiza w'abantu bamugirira neza, sibyo? babana bambwiye ngo iki, baratubwiye ngo twebwe twitwariye tukabana mu rugo, twajya kwiga ariko tutabanye n'abariye. ubundi si ubusimba nariho amaherezo ko mbona n'ubundi babibera ahangaha inshuro nyinshi. na mu gitondo twahurira hano ku rupangu, tuba dufitanye gahunda y'iminsi, baraza bagafata ka breakfast bakajya gutarasa,
aho barara simpazi kuko ubwo burenganzira bwo ntabwo nabuhawe bwo gufata abo bana ngo bafate gutyo. Izo ni porosisi zindi, bagira uburenganzira kuko ntufata umwana utamuhawe n'umubyeyi, ntufata n'umwana utamuhawe n'ubuyobozi. Rero icyo nashakaga kuvuga, hari abantu bababaye, si abo bana bonyine, sibyo, ntabwo ari abo bana bonyine. None se wa muhungu reka twe kumuvuga, reka tuvuge umwe wiga iburasirazuba, oya ni mu Ruhengeri. Twamufashije kwiga bigenze bite? Ntitwari dusanze yiyahuye ntapfe, ni wabo bamwanze. none se tujyeho duhuruze ngo umuntu ahubwo yiyahuye? yarambwiye ngo avuke Nyamirambo babona abasilamu, buriya akenshi nicyo bamuhoye bituma Juste ariko yiyahuye akiri umumizirimo. Cyagiye yarakiri umumizirimo, ariko noneho nyuma yo gusubirayo, nyuma yo gusubira iwabo, aricyo cyatumye tumufasha mwa buriya buryo, yasubiyeyo yaramaze kuba umukristo. Kuko twamufashe yarokotse, reka tubyite gutyo, turarwaza. Akize arataha, atahana imbuto yadukuyeho. Iwabo bahita bamuca, kwiga biranze, sibyo? Urabizi ko dufite abana benshi b'abamizirima, benshi cyane baciwe kubwo kwakira agakiza. None nitubashyira kuri social media turaba dukuruye iki? Ni ukuvuga ngo n'ubundi nyine urabamuritse ku isi, kandi amaherezo n'ubundi bishobora kuzabaviramo ikimwaro. None biga ari bangahe? Tujya kuvuga umubare se? None se ubu urambwira ngo uriya mwana yakongera akiyahura? Hoya yabonye ihumure. Ujya umwumva iyo yicaye ari kwigisha abandi? Uzi iyo tumusuye ku kigo, warabibonye tumusura ku ishuri cyane rwose, aranezerewe kandi ubona ni umwana mwiza. Noneho ibyishimo afite muri Kristo, nkundi yambwira ngo ndanezerewe muri Kristo. Bene da, nta mpamvu yo kutanezerwa, ihumure yararibonye. None se yarazi ko kwiga birangiye, ubu ari kwiga kandi ageze kure. Ntageze mu wa, ni mu wa gatanu ari. Okay. Twisoreze, reka dusoze dusenge. Bakristo, nshuti z'umusaraba, amasengesho yanyu afasha abo muhuje kwizera, ariko abo mudahuje kwizera bafashwa n'imbuto zanyu, bakemezwa n'imirimo yanyu. Niba usenga utagira imbuto, urafasha bene so gusa. Ariko niba ushaka kungukira Imana, fasha, kora, ugire n'imbuto. Ntitubabwiye ngo mudufashe, dufashe abandi. Dusanzwe dufite uburyo tubigenza tukabafasha. Ariko niyo mwana dufasha tukabafasha, ntacyo bidutwaye. Ariko mutanabikoze mukabikorera abandi, Imana yabaha umugisha. Reka gatoya nguce mu ijambo. Hari umumama uherutse kugira igitekerezo cyiza, ntago tumuvuga, yambika korari imwe y'abakecuru. Ni ibimuhanga. Ego, turekeraho ntituvuga ahandi, ntituhavuga ahandi kuko wenda hari si ngombwa. Uribuka aduha amafaranga, niba ari ayo kugira gute, niba ari ayo gukora iki? Yo koherereza umuntu, ni abamama babiri bavuga ubutumwa bwiza. Uribuka ko twayoherereje undi mumama w'umusilamukazi, nawe Juste ni umusilamukazi, ariko yemera ibya Kristo. Yemera ibya Kristo, ariko yari atarakira agakiza. Tujye gutanga amafaranga, umva igikorwa cy'umwuka. Twayobeje amafaranga, yari make se? Ni ku itariki 17 z'ukwezi kwa 12 harya. 17 ndabyibuka kuko bwari buke. None se nibwo nicyo gihe ahubwo twari twajyanye iriya myenda y'umuhanga. Harya nicyo gihe twayijyanye, akuzi ko ari byo. Ni kuri 17 nibyo. Nibyo. Ego. Noneho amafaranga yarayobye, aba yigereye ku wundi muntu, baritiranwa. Yaravuze ati Imana nsenga yumvisha amasengesho, kandi yari afite ikibazo. Yari ari kubaka, afite n'akadene niba ari ak'urwego. Noneho nyuma y'iminsi niba ari 2, tumenya ko uwo twahaye amafaranga atariho amafaranga yayobye. Ntitwamuhamagara ngo tumubwire ngo duhe ya mafaranga, ahubwo dufata amafaranga yandi duhahereza na wa wundi amafaranga. Uyikozeho. Uyu munsi kandi ntabwo ari kumubwira ngo amafaranga yayobye. Oya, ntabwo wabikora kuko abakizwa benshi ntibakunda guhomba. Ntabwo bakunda guhomba ibyo bafite.
uyu munsi imbuto amafaranga yamuyobeyeho imbuto yeze wari kugura iki ubu byutse none se kuva kuri none ntituri ku itariki zingahe zo mu kwezi kwa kabiri none ndakeka 20 none 20 z'ukwa kabiri yarabatijwe abana be babiri yego bagira bate nabo barabatijwe kubera iki se si igitangaza bari babonye ariko ni igikorwa cy'umwuka kuko amafaranga yarayobye none se iyo tumubwira ngo twayakoherereje atari wowe ntabwo yari bubyumve ariko twamenye ko yari afite ikibazo turabyihanganira inshuti z'umusaraba umunsi wowe wabonye hari ikintu wahombye ujye ugikompara n'agakiza niba ufite agakiza ujye umenya ko ubuzima bugihari nuhomba nabi uzahomba kirisito none iyi gurupe mu mporeza urakora iki kugira ngo ngere ihabwe imbaraga ntabwo ari ngombwa ntabwo marise abantu tubana ku ijwi ry'umukanguzi turamenyeranye aniseti si ngombwa ngo dukore neza dufashijwe n'andi maboko keretse abantu bahamagawe n'umwuka uyu mugisha bakazawubona gute nutabakingurira amarembo ngo bakore we ubwe natekereza gukorera umugisha nimero twazishyizeho twaravuze ngo wifuza gutera inkunga iri vugabutumwa nimero ziriho ahubwo igitangaje bazikoresha baguhamagara bakubaza niba umuntu agutuka aho kugira ngo akoreshe ya nimero twashyizeho batera inkunga bayikoresha badutuka dore ukuntu bise bibabaza jene ngo badutuka ariko ntacyo bitwaye abantu badutuka si ibitangaza kuri twaba turabamenyereye ahubwo dukumbuye bamwe batwibwirira ibintu byiza bagakorera umugisha tugakorera umugisha reka tuze gucukiriza hano twari twihereye muri bwa buhamya bwacu tugeze ku mubabaro twibuka abandi bababaye tuzabukomeza turebe uko turi none se marise urinde wowe wo gufasha abantu ufashe uyu munsi nabaye wo gufashwa ariko Uwiteka yahinduye amateka ubu ngubu nanjye hari abantu babona ihumure riturutse kuri njye urakoze cyane none se uretse ko ibyo ni ibintu ntabwo gukizwa abantu benshi babyita kutagira umumaro kubura ubwenge ariko ntabwo gukorera Imana ari ukuba umushomeri nta nubwo ari ugukena kandi igitangaje hari umuntu ujya ubwira ngo mpa amafaranga ngo usengere bazategereza nabyo bazabona uzi mu ngo zande ninde ujya ugisura mu rugo ngo ujye kwisengera mu rugo n'uwo mwanya ntitwawubona kandi kuva duhamagara ntitujya mu ngo z'abantu tuzereramo gutyo kandi ikindi cya kabiri hari umuntu ujya guha icya 10 urakoze rero Imana ifite uburyo itungamo umuntu ikaduha imigisha y'andi maboko kuko n'uyu munsi tubuze by'iteka no kuri social media ntituzongere no kugaragara n'ubundi twabaho neza 100%. none se social media uretse ko twaba dushyize jene ku karubanda ni umutekinisiye sibyo dufashe ibyo social media irinjiza YouTube zigira amafaranga ntibazabashuke zigira amafaranga ariko dufashe amafaranga yinjira ku ijwi ry'umukanguzi arinjira da ajyaza dore ngiyi orere y'amafaranga jene aremera kuyakamera ntabwo wemera kuyakurura umutekinisiye yabyanze nayo ubwayo ntavamo n'amatike ntabwo yavamo ya jene ukamera na tike gusa mubaze niba hari umushahara jene agira uhembwa angahe none se nyine wahembwa n'iki arahembwa n'iki nyine si ku ijwi ry'umukanguzi abantu dukorera umugisha abantu batubwira ngo baradukunda nshuti y'Imana ibyo mukora turabikunda Imana ibahereza umugisha muradufasha noneho Imana ibaha umugisha jene ngo bajye baguha amafaranga oya si ngombwa ahubwo Imana yigisha abantu gukora kandi ijwi ry'umukanguzi ni ukuri dukora umurimo w'Imana ntabwo ibyo si ngombwa ngo mutubwire ngo mwavuze ijambo ry'Imana n'ikimenyimenyi bazarebe ko babura ikintu gishyashya ku mukanguzi none se kuki dukora buri gihe hari umuntu muhura akakubwira ngo mwatumariye amamega kandi mega ze yakoresheje areba ikiganiro byagusabye izingana n'izo twakoresheje tucyaporodinga
sibyo icyo twakoze twaporodinga nizo nyinshi kuruta izo yakoresheje areba ariko we arumva ko yahombye ahubwo nibadufashe bya hari n'uwo muhura agahita akubwira ngo nizere ko agashahara kameze neza mba nakurebye kandi noneho reka mvuge gahoro aba ninaha ngaha kandi viyuzi zinaha ntizinjiza viyuzi zo mu Rwanda ntabwo zinjiza viyuzi zo mu Rwanda oya twebwe tuba turi guprofita abo tubwira ubutumwa bwiza abayukiba bafite amacano banyomoza barabizi viyuzi zinaha ndakurahiye ntizizamura CPA rero inshuti z'umusaraba twebwe ni umurimo watuzanye nibadufashe rero ibyo dukora byaguke niyo mpamvu nyine twashyizeho nimero ngo batere inkunga nimudutere inkunga ntabwo twasaba inkunga twihagije kandi turifuza gukora cyane rwose Imana ibaha umugisha reka dusengane twari turi gutanga ubuhamya ako nakanyuzemo Imana ibibikoze gutyo nimero yo gushyigikira ivugabutumwa ku ijwi ry'umukanguzi iriho aho iyo tugiye muri abo bantu batishoboye turatega turahaha turabafasha kandi niyo tugiye mu ivugabutumwa hirya no hino ibihembwe ndabona byongeye gusaba amafaranga ku banyeshuri abanyeshuri bo nta muntu nzaka amafaranga yo kwishyurira abanyeshuri amafaranga y'abanyeshuri azajya ava mu tubizinesi twanjye mfashe bariya ni babiri bajya bangora kuruta abandi ni babiri bangora kuruta abandi uretse ko nabyo bizakemuka mu minsi mike hari uburyo ndi gutekereza gukora imishinga izajya ivaho amafaranga yo gufasha gusa noneho natwe dutegura uburyo twubaka imiryango kuko Marcel iki kintu gufasha bisaba akenshi abantu bafasha ibibasagutse twebwe si cyo dushaka ko amaboko yacu azajya abyarira inyungu umuryango wacu hanyuma imishinga dufite ikabyarira inyungu abandi bantu b'Imana yego kugira ngo natwe iterambere ry'imiryango rigerweho Jene Kwizera ni umugabo afite umugore n'abana Marcel ufite umugore n'abana nanjye mfite umugore n'abana kandi twese turi mu nzu tugira dute dukodesha sibyo mujya mubona ko hari n'igihe dutega bisi kandi aniseti singera atapandikwa nanga no kugenda muri bisi ndabyanga iteka tugatega bisi kugira ngo essence tuze kuyaguramo akawunga dushyira abantu dusuye kuki si yo mingara tutayikunda turabizi ko ibyo byose bizagira amakamba rero reka dufatikanye gusenga Imana ishimwe ko yaduhamagaye inzira yatunyujijemo Imana ihimbazwe n'ubuhamya bwacu tuvuze dutanze n'ubw'abandi ariko nawe ufite ubwawe Mana turagushimiye wabanye natwe kuva kera n'uyu munsi uracyari kumwe natwe uri imbaraga zacu nibutse uburyo wambyukije munsi y'ikiraro cya Cyunyo nagiye kuhiyahura nibutse uburyo wankijije umvanye mu Rutabagira ukoresheje umukobwa witwaga Grace anyirukankana yari ari koga siniyahura urandokora hari abandi bababaye nk'uko nanjye nari imeze ntabwo ari Grace wakoresheje Dorcas Imana ishimwe hari abandi bababaye nk'uko nari imeze bagirire neza ubushobozi waduhaye nibwo bwatwemereye gushyika kuri bamwe twashyitseho ariko turi hano tugusabye amaboko kugira ngo amaboko uduhaye yaguka tume tugera kure turabigushimiye izina ryawe uri Uwiteka Imana ishobora byose muri byose ushobora harimo n'ikibabaje ababene data muri byose ushoboye harimo n'ikimbabaje harimo ikibabaje Jene harimo ikibabaje Marcel tugusabye amaboko yawe kugira ngo ineza yawe igaragare ni ku bwa Kristo dusenze twizeye none n'iteka ryose amen Imana ibahe umugisha ijwi ry'umukanguzi.